Ndabona umukwe wawe wihanganye, ndabona ukuntu yabaye mu buryo budasanzwe, navuga ngo ni agahinda, nkomeje kwihanganisha. Byagenze gute se kugira ngo aze kumera gutya, Ange? Nanjye nabonye biza gutya, nta bintu ufite byinshi byo kuvuga. Yo, ihangane, umusayigire hino. Komera, komera, ihangane kandi nawe ndabona. Navuga, hari icyo navuga. Egera hino. Nanjye hari umuntu wigeze kumva. Ariko ntabwo mbyemera, ntabwo mbyemera. Uyu mukobwa bagize umujinya kubera yuko ari we twari dushingiye mu muryango, bagize umujinya, niyo mpamvu. Ranzi, yes, you know me, it's your boy P Onika Suez, bakashaka basuhuza banaho umugisha kandi ikomeze ibarinde. Ku mugabo bari bagiye gukorana ubukwe, nkawe nk'inshuti ye uri kubyumva ute? Kubona bidasanzwe, ntabwo nabyakiriye. Ihangane, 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 komera, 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 sibyo? Ihangane. Harya biraza kugenda neza. Uyareba. Wowe uyu mugeni namufana iki? Ni umusore cyangwa umugeni? Njyewe nari Ni Urugendo TV, nshobora kuri subscribe nawe aronka mu byo ukora byose. Aujourd'hui tout de suite asomama at this one, ahangaha nibereye mu mihanda, ndaje gutembera, hari utuntu twanzanye ahangaha urimo kumbona. Hari umushuti wanjye umpamagaye mu kanya, arambwira ati: "Piyonika, turi i Kigali." Ndavuga nti: "Wapi, ntabwo ndi i Kigali, njye natembereye." Yumvise aho ndi kariho ho naho ari, arambwira ati: "Hari ahantu hari umugabo." Ati: "Ubundi tuba dusanzwe ko abageni aribo basarira mu bukwe," atari ku mugabo hano yasaze biteye ubwoba. Ndakeka urusaku muri no kurwumva aho ngaho ku makamera, kuri mikoro cyangwa se ku matelefoni cyangwa televiziyo zanyu, urusaku rurimo kumvikana da. Nanjye kanjyeyo ndebe uwo mugabo ushaka kudakora ubukwe, ushaka tunywa agasururu, manze ndebe ngo bimeze bite, ushaka kugira ngo sinywe agasururu kandi nk'inshuti n'abavandimwe bari bakabariye, nanjye nakanywa da. Kampagere ndebe ibyo ari byo. Ibintu birandenze. Bavuga ko buno bukwe ubundi ngo baje gufata umugeni cyangwa se kumutora ku isaha y'isaa 7, ariko njyewe naje kuhagera saa 9. Kiriya gihe mubona ntangira hari saa 9, ubu ngubu bigeze ku isaha saa 7:41, amasegonda sinavuga ko ahise ahinduka. Nkiri aha ngaha ntegereje kugira ngo nze kumenya ese ni iki cyatumye umukwe yinjira mwana ya televiziyo yanciye ku mutwe iyi kese. Ndavuga none ukuntu ntinya amacupa njye mwene muze umurokore, ndavuga ni biteye ubwoba, ariko ndavuga nti byanga byakunda tegereza nze kumenya icyo ari cyo. Uko ndimo kubireba urabona ko batuje ubu ngubu, none nabaganiriza nkagera nkumva ikintu bavuga. Kwizera utya tugere, reka tuhagere twumve, reka tuhagere twumve noneho ngo byagenze gute. Ndakeka ubu ngubu uko ndi kubabona, noneho ndabona umukwe noneho bamwemeje. Akavuyo yari afite ndabona kavuyemo. Komera cyane. Yego. Gusa navuga ngo mwihangane kandi mukomeze mukomere. Witwa ndese? Nitwa Aline. Witwa Aline. Ari twaje ahangaha batubwira ngo umukwe hari ukuntu ari kugaragara, tuza gusanga mwe bikomeje kurushaho. Byagenze gute ubundi? Nyine twaje mu bukwe mu gitondo, bigenda gutya kuva mu gitondo, ubu uko biri amaze gutuza. Mare, Mare, ihangane, ihangane. Oya, ntabwo bishoboka. Se ubu nakwihangana nshingiye ku ki? Ihangane, bibaho, ihangane, bibaho, sibyo se? Ibi ntabwo bishoboka. None twari tuje mu birori, tubona byatangiye kugenda neza, none reba ukuntu bigenda. None se buriya abantu bari kumwica kuriya baho? Oya we, oya we. Umugeni ikomera cyane. Umukwe wawe wihanganye, ndabona ukuntu yabaye mu buryo budasanzwe, navuga ngo ni agahinda, nkomeje kwihanganisha. Byagenze gute se kugira ngo aze kumera gutya, Anje? Nanjye nabonye biza gutya, nta bintu ufite byinshi byo kuvuga. Yo, ihangane, umusayigera hino. Komera, komera, ihangane kandi nawe. Ndabona uri umunyamakuru, ariko uko biri kose ntabwo nyine uyu mujene nyine uriya. Uyu mujene twabanaga ni njye ubundi tubana, ubwo se urabona uko byagera. Ni ukuvuga ngo muri ghetto niho mwabanaga? Njye niwe twabanaga, tumaranye imyaka igera muri 3. Uko byagenze kose, ese byaba ari neza arakubikubwirira hano imbere? Wayabwira, nta kibazo. Y'umugabo. Wambwira kugira Abanyarwanda bamenye ngo ni iki cyabaye kugira umuntu aze kumera kuriya. Uyu mujene wanjye yakundanye nyine n'umubebi. Uyu nguyu? Atari uyu bakoranye ubukwe. Kuko iyo bakoranye ubukwe nawe bavuganaga, ariko bitari cyane biteye imbere by'uko nyine bari gukora ubwo bukwe. Nyine njye ntabwo nabaraga, ahubwo hari undi w'umudiaspora uba hanze. Umudiaspora nyine, n'uburyo uyu mujene wanjye ujya no kubimbwira ko agiye gukoresha ubukwe. Kabanze numve, uratubwira. Uretse manze numve ko turatubwira. Ngo wajya no gukoresha ubukwe, njye nari nzi ko ari uwo wanze bagiye gukorana ubukwe nyine, ariko natunguwe n'uko byabaye uyu. Kandi uwo wundi nawe twajyaga tuvugana kuri WhatsApp n'iki, nk'inshuti ye nyine muba hafi. Ubwo se uwo mukobwa wo mu diaspora bakundaga niwe wamuroze, bikaba byagenze uko nguko? Byashoboka ko nta kindi kibazo yigeze agira na rimwe. Muzi neza, inshuro zose twarabanye, nta kindi kibazo yigeze agira. Ese kumva- Niwe waba wamugirishije gutya. Wakubwira ati nanyaga nzamurogesha kutabimubwiye. Nk'inshuti yanjye nyine, ngewe ubwo nyine ntabwo wajya mu bintu by'umuntu cyane ngo byinjiremo inshuro zose, ariko uko biri kose uwo mudada niwe man wabikoze, uwo Hari icyo mubebi. navuga, hari icyo navuga. Egera hino. Nanjye hari umuntu wigeze kumfasha kera, byambayeho nk'ibi ngibi, ariko kanze hari umuntu ushobora kudufasha, naguha nimero akadufasha. Kudufasha iki? Kudufasha nyine uyu muntu tukamuvuza, bakamuvuza. Reka nze umumbwire, nze mwishe nawe mama, numve icyo bari gutangaza. Mama, mukomere, mukomere, mwihangane, mwihangane. Umukwe wanjye yanguriye na televiziyo koko, none koko nuko bigenze. Ni ukuvuga ngo ni wowe mama Umukobwa. Ni mama w'umukobwa. Yanzaniye televiziyo, nkabona bari kwishimana, nkabona bameze neza mu rugo, nanjye bikanshimisha. None ntangazwa nuko bigenze guca, kuko aje gufata umugeni. Mana, kuko ndagira nte? Ni ukuvuga ngo iriya televiziyo yamennye ni nawe yayikuguriye? Ni wari warayinguriye, ni wari warayinguriye, ari kunshimisha, bakankorera utuntu tunshimishije twiza, ababyeyi b'ahandi bakangirira umujinya, ariko noneho bo nkaba nabo baranshimishije. Iwanyu se haba hari umuntu wari warigeze kurogwaho byibuze bwa mbere? Ntawe. Nigeze kugira ikibazo Ntawe. nk'iki ngiki, Ntawe. bamufashe. Rwose nta muntu waba byagenze guco. Ubukwe bwanjye bwari bugiye kugenda neza, ariko sinzi uko bigenze. Mwihangane. Abakobwa, ndaje muze mumubwire. Kabanza mbaze uyu mukobwa, ndaje umbwire. Uyu mukobwa mwari muziranye? Bari tuziranye. Kuba ibi ngibi bibaye ku mugabo bari bagiye gukorana ubukwe, nkawe nk'inshuti ye uri kubyumva ute? Kubona bidasanzwe. Ntabwo nabyakiriye. Ihangane, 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 komera, komera, komera. Sibyo, ihangane. Harya biraza kugenda neza. Uyareba. Wowe, uyu mugeni mwamupfanye iki? Ni umusore cyangwa umugeni? Njyewe nari umukobwa wo kwa nyina wabo. Ni ba mama, ni byene nyina. Ariko hari umuntu narindi umwana rwose, nanjye najanye y'umwana yagize ikibazo, barambwira ngo ni amahembe bamwoherereje. Rwose ubu ngubu ntabwo nzi ukuntu bigenze. Ihangane. Ubu ni abantu, ariko ntabwo mbyemera, ntabwo mbyemera. Uyu mukobwa bagize umujinya kubera yuko ari we twari dushingiye mu muryango, bagize umujinya, niyo mpamvu babikoze. Reka no egera imbere wowe, ubwire izo nimero ni uwuhe Yigeze muntu? kudufasha, ni umuganga yigeze kudufasha. Nyereka, nyereka, nyereka ndebe izo nimero ushaka kuma, nyereka uwo ari we. 078. Uretse gato muzehe, uretse gato. Oya, mfite n'ikibazo. Yego, uretse gato uzimbwire. Ni 07? 078 35. 35. 488. 488. 44. 44. Iyi ni izo ngizo. Kamuhamagare. Mumuhamagare mwumve. Ayiwe. Muhamagare mwumve. Mfite awe. Mudufashe, mwakabyara, mudufashe. Ntacyo, nongere muhamagare numve. Ubusore batapfuye ubundi. Muri Imana niyo muntu. Mudogo, reba nawe. Mama mudogo, reba, reba nawe. Nimureka duhamagare muganga. Allo muga, mwiriwe neza? Weho uramwizera? Nje nitwa Onika, ndi umunyamakuru. Aho natembere ndeba ngo ngere nivumbire ku gasururu, ariko nabonye ubukwe bwaho bwazambye. Hari umusaza uje aravuga ngo bigeze kumufasha, kuko umusore bari kuvuga ngo bamuroze. Sinzi ba nakubwira ukuntu ameze, ukumva ibimenyetso, ukajya reba niba hari ikintu wabafasha. Yego, tubwira amazina ye, utubwire n'uko ameze. Amazina ngo yitwa? Yitwa Eric. Ko ndi kubona se umwana w'umuhungu yahereye kare. Ntabwo ibintu ari iby'aka kanya, ndabona yahereye kare. Yego, none njye nahageze saa 9. Yahereye kare. Ndabona amasaha mumpamagariye Nibyo. umaze kwira. Uyu mwana bamuhereye kare rwose. Nibyo. Kandi ndabona ari umuntu yahemukiye, ari umwana w'umukobwa yahemukiye wo mu diaspora wamurogesheje. Nibyo. Bigaragara ko yaba yaramuhemukiye. Byahereye kare. Byahereye kare, bigaragara ko yaba yaramuhemukiye. Nibyo muganga. Ubwo rero ikintu gishoboka ni ukumufasha, Muga, dufashe. akishyura ibintu yagiye amuha. Dufashe. Dushaka ayo mafaranga yamuhaye se. Abantu bo hanze Yego, kanigere hirya numve abantu bari kuvuga cyane. Yego. Ntibatuze abo bantu kugira ngo twumvikane. Mutuze, muganga. Babwire. Avuge, mutuze avuge kugira ngo mwumve ibyo muri bukore. Babwire batuze kugira ngo twumvikane. Mutuze, mutuze, muganga avuge. Ikintu gishoboka ni ugusubiza ibintu yamuhaye. Ngiye kumufasha mu byumweru 2, nawe atarabisubiza nanjye ntabwo nshyigikira ibibi. Nzamuka iyo nsanze uri mukuri, ndagufasha, nkanagufasha, nkanaguhorera, nkaguhagararaho. Ariko iyo nsanze kuvuga ngo ndi muganga, ntabwo bivuze ko ntagushyigikira mu bikorwa bibi. Ntabwo ngiye nshyigikira ibibi. Rero ndamufasha mu byumweru 2, ngiye kubakorera ikintu kigaragaza ko mufashije. Noneho mu byumweru 2 naba nta kintu arakora, agenda atuze. Naba ntacyo arakora, nzamureka. Nzamureka kuko umwana yahemukiye nawe yirwanagaho. Wamubereye kare nafate umutwaro muhanagure mu maso. Namara kumuhanagura mu maso, afate umutwaro awurambike. Pare, uri kuvuga uri bukore. Igikombe kirimo amazi amusomeshe. Namara kumusomesha, mufate amazi asomye muyamene kuri uwo mutwaro. Tangaza murebe ukuntu umwana bari Mwumve ikintu muga. Umuhanaguze mu maso. Nimubona urongera umbwire. None se muga ari buze gukira ko mari nka parewe? Wowe icyo ugiye gukora, ugiye gufata ngo umushwara umuhanagure mu maso. Numara kumuhanagura mu maso, ufate uwo mushwara umeneho. Harya ngo niwo baramenaho amazi cyangwa amazi baramusoma? Amazi mu musomero. Umva wowe, icyo ngaho egera imbere ukore ibyo bakubwiye pare. Reka mbikore, reka mbikore. Mufate, mufate. Ariko Mana we, Mana yadufashije koko. Mana yadufashije koko. Twagiye. Nta kibazo kibyagize. Wamaze kubikora byose? Mbese muri kubona ari bukire? Biraracira, ari koroherwa. Ukuntu yakundanaga na Ange. Ibintu bitukura se amaye amaye. Bose ibi bintu ntibyari yanyu. Mwishe Mana we. Shimwe Mana, shimwe, shimwe, icyubahiro. Mana umbabariye agakira, ni ukuri nagushima. Kamamagare muganga nongere mubwire ibibaye. Ni ukuri basi. Mumfashe muceceke muganga akwiye kugira ngo Ariko ubwo ari guhumeka. Mureke mpamagare muganga. Bahamagare muganga. Avuye ibyo bizimu bitatu. Tsinga mu izina rya Yesu. Amaye nka data. Tangaza bibaho di. Ntabwo mbyumva, ibi bintu nibyo bari bamuroze biri kwaka umuriro. Se ubwo ni uburozi bwaka umuriro. Paregera hino bamuja parari hegera hino twumve tumubwire ibibaye. Yego muga. Halo. Bya bintu babikoze. Mubonye iki? Haje umuriro. Tubona hagize urufuro rwinshi ariko tubona atujemo gakeya. Uko mubonye uwo muriro watse, uwo mutwara mu muhanaguje, niko n'ibyari birimo byose mbitwitse. Umuswara wahiye washize. Ibimurimo byose birahiye, mutege amatwi mwumve, mujye mutega amatwi. Ibimurimo byose niko mbitwitse, ariko umukungugu uragumaho. Bivuze ngo nibirenga icyumweru atarubahiriza ibyo mubwiye ngo akiranuke, uko mubona ameze niko azasubira. Uko bimurimo byose niko mbitwitse, uwo muswara uhiye birahiye, ariko umukungugu uragumaho. Nibirenga aho, niba hari ababyeyi be babyumve, nibirenga icyumweru atarakiranuka ku wundi mwana yahemukiye ngo amusubize ibyo, ariko uzi kurya umukobwa amafaranga wamara kuyarya ukanamureka. Ibi bintu byo kurya abakobwa murya abakobwa utwabo, n'abakobwa bajya babikora bakarya iby'abahungu. Uko ni ubuhemu. Yari yaramaze kumwerekana mu miryango, bazi ko umwana w'umukobwa ari we bazabana, aramuhemukiye. Rero si bikiri bibi bimurimo ndabitwitse, kandi sinemera ko abantu barengana, ariko nubwo mbitwitse, nyuma y'icyumweru azaba amaze kwishyura ibyo abandi yariye kugira ngo akomeze ubuzima buzima. Yego. Izindi ndakomeza mukurikirane. Ubwo ku muntu wundi wabona ibitangaza nk'ibi ngibi akavuga ati umuganga namukenera mbere na mbere, indwara zindi muvura ku buryo umuntu yabifuza ni izihe? Uyu muganga nanjye nshobora kuba ndwaye mbere na mbere, izindi ndwara muvura ni izihe? Tuvura kugumirwa, ubugumba, kutabyara, amashetani, kwibwa, abantu bibwa ibyabo turabigaruza. N'ibindi byinshi bitandukanye ntiriwe ndondorera aha, gukora nk'utera imbere, inyatsi, gukora bikanga, kutagira igikundiro abantu, ni byinshi bitandukanye. Noneho waba ufite WhatsApp bikarushaho, ukanyandikira, aho mba ndi bubonekere hose mba ndi bugusubize. Sawa rero, mukomeze mugubwe neza. Abo bantu bubahirize gahunda mbabwiye, umurwayi wabo arakira, kandi bibera isomo uwo ari we wese uhemuka. Murakoze cyane. Yego. Ya, so kuba badukurikiye rero, nuko bigenze. Umusore mubonye uko abaye, then na muganga umukora ibitangaza muramubonye. Icyo nababwira, mukomeze mwihangane, bagasura nyine mukabike, muzakoma ubutaha. Wakwihangana gute? Njyewe nitwa Wakwihangana gute? P Onika Swezi.